Yinjiye. Hey, Joy. Mbese bite? Joy. Nta kintu kiraba. It's disappointing. Birababaje. Yep. Plan Dukoreshe plan B. B. Plan B, umupangu wa mbere uranze, bakoreshe plan B. Nta kintu muri kumva ra? Nta kintu muri kumva ginuga? Barihumuriza. You smell that? Ibyo namwe muri kubyumva ra? Njye ntabyo numva. Ni umukobwa ukora hano, uyu arahumeka. Nta kintu muri kumva ra? Oh God, that smells like smoke. Bimeze nk'aho ari umwotsi hano hahiye, nanjye ndi kumva. I don't smell Ko nta mwotsi ndi kumva hano se? Breathe in deep. Funga amaso uhumeke. Agihumeka baramupiriza, ahita ahumeka wa mwuka, arasinzira. Mushiki we arumirwa. Umukobwa wikorera mu isomero. We can't do this here. It'll take. Hano ntabwo twakomeza kuhatinda, biriya tuyibe tuyitware. No. Bino ntabwo ariko kazi twumvikanye. We're supposed to find the thing we need and then leave. Twagombaga kureba ibintu dushaka tukagenda. Very nice librarian. Uyu yari umugore mwiza ukora muri library. She's not dead. Ntabwo apfuye. What? And now you're going to steal another None mugiye kwiba artifact? Charlotte, ikindi gihangano cyiza cyane. you're in the jungle. Charlotte, hano ntabwo turi muri zoo, turi mu ishyamba. Public library. Turi muri library wana. The point is, Ikibazo ni what we're doing is